mwiriwe mwaramutse muraho uyu munsi rero hari bushye kuko uyu munsi noneho naje nje mwe rero mwahisemo gukora subscribe cyangwa se mugahitamo gukanda ku nzogera mukajya mureba ibiganiro cyangwa filime na comedy kuri CACANA TV tubanje kubasuza ndetse twongera tubaha ikaze nk'uko nubundi kaze muyisanganywe ariko mu rwego rw'ukuntu twari dukumburanye ngomba kubaha ikaze uyu munsi rero ni umunsi mwiza udasanzwe hari inkuru noneho ubu ngubu mw'abantu ubuse kuko nyihere bakomeje kubivuga barabivuga barongera barabivuga nkajya mbihakana nk'abandi murabeshya kuko ngiye ubundi busanzwe ndisa ariko noneho bambwiye ko ngo hari umuntu dusa uwo muntu dusa rero nanze kubyemera ngo turasa ngo ni imanga ngo iki ndababwira ati ko no na papa wambyaye ntidusa uwo muntu twadusa yabarinde ndangije ndavuga nireka nkore ubushakashatsi nshyiraho abantu bandebera uwo muntu wariwe uwo muntu uyu munsi rero twaje kumubona turavuga ati reka tumusabe turebe niba yatwemerera kuko akaza kuri CACANA TV akabasha kutubwira nyine gahunda ze uko zimeze gusa mu byukuri reka babwire nge namwiboneye ariko uko namwe murabibona nge wenda mbivuze mwagira ngo wenda ni iki no kutareba neza ariko mwebwe ni mubireba muraza kumbwira mu byandike muri comment aho hasi mutubwire ko uwo muntu niba dusa koko kuko ngiye urumva si ntabwo mba niyizi neza mwe mwa muri kuturebera nimwe mwaturebera niba koko dusa cyangwa tudasa uwo muntu rero baravuga ko ngo ari imanga yanjye kandi ngiyewe nziko ngiyewe mvuka ndi umwana umwe mu muryango sinzi rero ukuntu aba mfite imanga ntazi ubwo rero reka mukanya gatoya reka mukanya gato tubanze tumanure ivumbi katumanura ivumbi hanyuma tuze kugarukana n'umutumirwa mukanya mukanya aba hageze rwose mwihangane ahubwo mumbwire muri kumva biryoshye biraryoshye ni mumbwire niba biryoshye hanyuma mwihangane mumbwire niba biryoshye mwe muri kudukurikira hanyuma ngo biryoshye murambwira noneho mukanya rero tugiye kugaruka tuzana n'umutumirwa cyangwa se uwo bita impanga yanjye turebeho ko niba dusa tesha ni byiza amakuruza ni meza none suvuye hesha mvuye nyine ibyera nkure mu cyaro abantu baba batubeshya ngo turasa ubwo ko nge nawe turasa turasa wowe wanje turawe rakareka wowe nago twasa wowe rwose wowe uri nge tura rakareka oya aya reka nkubwire umuntu uvuga ibyo ngibyo aranabeshya noneho ndakwiboneye cyagiye nakubonye ari nijoro reka njyewe nsa nawe reka wowe reka nkwereke cyakora usa n'inyombya ni inyoro nyombya njye ntago nasa nawe njye ndisa ndebera icyo gikara cyawe ujye usa n'umunyamakuru ngewe ubwo urakomeje ngewe turasa oya ugende ubwire ababikubwiye ubabwire ko babeshya cyakora hari kamaramaka abantu bari kutureba mwebwe muturebere inge turasa koko turasa reka ubundi suvuka he ibwera nkore waje uturutse heza nyine ibwera nkore no koko mana ibwera nkore none se umuntu w'ibwera nkore
njyewe nk'abandi w'i Kigali ugurumva dusa gute tuhuriye he n'ese imana ko ari irema abantu reka njyewe nawe ntabwo dusa ndabihakanye ndanabihakanye cyakora reka twemere ko twese duturuka kuri Adam ariko nge nawe ntago dusareka reka mu ndebere nami uyu muntu koko turasa uyu muntu turasa koko turasa reka mbabwire sibyo reka mbabwire ngo wabumbwira umbwira nyine njyewe turasa barabimbwiye barambwira ngo turasa barambwira ngo wagira ngo turi imanga ndetse kubera ko papa umbyara ntamuzi barambwiye ngo ashobora kuba kera hari ukuntu bugamaga noneho bakugama ngo akaba yaraje kugama iwanyu yamara kugama iwanyu akaba yaragize akaryamana na mama wawe nawe na mama wanjye nyine akambyara bikaba ari nk'iyo mpamvu bavuga ngo ngiye nawe ngo turasa wenda tukaba turi imanga ariko ukaba utari ubizi abantu umwe ntabwo biba byoroshye ntabwo biba byoroshye nyine urumva kubona umuntu nk'uyu uri kubeshya ngo ngiye turasa umuntu nk'uyu uri kubeshya ngo turasa reka mbanze nica umwako uyu muvuna muhita ari kunteza ese ubwo nge wampaye uyu munsi rero mw'abantu mwe ntabwo biraza kugira gute koroha aho abantu basigaye biyitirira abandi ngo barasa umuntu akaba asa nini no mu kanyo k'ihene yarangiza ngo mu kanyo k'ihene akanyitira ngo nge w'umunyamakuru ngo turasa uransekeje wa munyamakuru we warasoje byagenze nyine nge navuyemo kwiga byarananiye ngiye kwiga byahise binanira urivamo kaho nyumvira ntimunyumvira ngo cyane arivuyemo nese umuntu warivuyemo dusadu kandi nge nararisoje nese imana nyine ko ari igena ibintu komeza bakumvise nyine ngewe nuko nguko nisanze none subwo mureba bafana bacu mureke tubanze twamamaze reka tubanze twamamaze tubibutsa ko nta resitora tugira mubwiye ibiryo turabyitekera hanyuma umukobwa uje kudusura tukaba ariwe tubihaho none ibiryo byo biba biryoshye urabona ko ibiryo byiza cyane bya kinyarwanda bitari ibya gikongomani Namba. Noneho rero dukomeza n'umutumirwa wacu. Reka utubwire none se ubundi reka nkubaze. Umuntu wakubwiye yuko dusa yabikubwiye muhuye yese yakubwiye ko we anzi mbega byatangiye gute? Nyine ngiye twarahuye arambwira ngo yabonye umunyamakuru ngo dusa ngo kandi ngo uwo munyamakuru ngo arakize ngo ashobora kuzagufasha ngo mushobora no kuba muvukana ngo muri n'impanga ubwo rero ndamubwira ngo azabinyereke arambwira nyine ngo azakunyereka nyine nibwo yaduhuje kwa kundi nyine kuri aba wabibonye okay urakoze rero neho tubwira ibyo bintu byawe byo kutubeshya ngo kini biki ibyo byose ibyo byose uvuze sinzi wenda ko nabyizera ariko wenda reka mbyizere kuko ni wowe ubimbwiye ariko ibyo gusa byo reka tuze kubitegereza abantu badukurikiye baraza kubitubwira muri comment batubwire niba koko dusa naho ubundi wakoze kuza wakoze kwakira ubutumire bwacu hasigaye ugende ugende amahoro kandi reka nkubwire ukomeze ubwire abantu abiyo ngiye iwanyu ibwira nkore
babwire bakore subscribe like share na comment kuri CACANA TV kandi nanone niba tabikora babyihorere murakoze cyane namwe ro mwari mudukurikiye turabashimiye kuba mwaturebeye ibintu byacu mukareba indi kwirira mukagira amapfa ariko nyine nzabaha murakoze rero ibiganiro byacu nahagaruka kuri CACANA TV naho utaha tubazanira undi mutumirwa murakoze cyane. Hassan Kana Dikane Kerie Denyavan CACANA TV Tipani Cheyan Kana Aplamen Bahu Passandrien.